الغاز. Yaratwimanye uwo Yesu yishyura ibihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturamiye dushyira impumu buri munsi iyo twibutse iyo neza yaratwimanye uwo Yesu yishyura ibihumbi sibanga aye barabizi ejo bundi yaraturamiye yaratwimanye aye uwo Yesu yishyura ibihumbi Sivanga, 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 Yeah.
twite ku iherezo ryawe kurusha ibintu byose. Hano umuntu twari turi kumwe mu rugo harangira ngo ntureba ngo Imana yofungura amaso ya buri muntu ngo akabasha kureba ukuntu urupfu ruri kuza ruri kumusatira. Abantu benshi bohindukira Imana, siko bimeze? Kagenge turimo ibyo twikora byose uko tubayeho kose nuko ntacyo tureba, ariko bo gutungira kandi ndi kureba ndi hano amaso yanjye ari kugarukira ariho urupfu ruri uko umunsi ushize ngabona ruteye intambwe. Benshi twozana amahuzu tukaba muno hano mu rusengero. Bwana zifiwe, haleluya, haleluya. Ariko abizeye Kristo tuzabona umwana w'intama w'Imana. Bibiliya ivuga ngo abazamubona ni abameshe ibishura byabo mu maraso y'umwana w'Imana. Mboni ijuru n'isi, ijuru n'isi bya mbere byari bishize. Mbona ururembo rwiza, Yerusalemu nshya ikayangana. Nimitegure, nimitegure umese ibishura mu maraso y'umwana w'Imana. Nimitegure, nimitegure umese ibishura mu maraso y'umwana w'Imana. Bwira mugenzi wawe ngo uhagaze gute. Tugende iyo ndirimbo nirimba mbi mubaze ngo uriteguye cyangwa fatikanya duhimbaza Imana mu ndirimbo nka zibiri cyangwa zitatu wereze umushumba umwanya we nitwizera Yesu tuzabona cya gitondo. Oh, igitondo gishacuke n'umunezero tuzamubona maze tubeho turirimba indirimbo nziza ya Mose n'umwana w'intama. Nitwizera Yesu tuzabona cya gitondo. Oh, igitondo gishacuke n'umunezero tuzamubona maze tubeho turirimba indirimbo nziza ya Mose n'umwana w'intama. Nitwizera Hosanna.
Manima mugisha irindirimye gusa Hosana Sana Hosana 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 Yes, sir. Nominee Gandhi. Hosanna.